Hallelujah. Hallelujah. Ndishimye reka dusome ijambo ry'Imana twasomye mu gitondo. Hari message Imana yampaye kugira ngo ganire na twayiganiriyeho mu gitondo kandi turakomeza. Dusome igitabo cy'Abami mu gice cya 18. Abami ba mbere igice cya 18 umurongo wa 36. Reka tuje ahangaha. Igice cya 18 umurongo wa 36. Mahageze. Hallelujah. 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 Abami igice cya 18 umurongo wa 36. Mahageze reka dusome. Nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, Uwiteka Mana ya Abrahamu na Isaka na Isirayeli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisirayeli, kandi ko ndi umugaragu wawe, kaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Nyumvira Uwiteka, nyumvira, kugira ngo aba bantu bamenye yuko ari wowe Mana, kandi kari wewe ugarura imitima yabo. Amen. Ugango amen. Amen. Ugango amen. Amen. Ugango amen. Amen. Reka tuzamurire Uwiteka Imana yacu icyubahiro. Amen. Hallelujah. Amen. Umutima wanje uranezerewe cyane guhagarara imbere yanyu hano muri Glory Church. Nzanywe no kubasura mu buryo bwo kwishako ry'Imana, kandi no kubasura nk'umuvandimwe nabyo ni byiza, kubasura nk'inshuti nabyo ni byiza, kandi n'ukuri muri abavandimwe, muri inshuti, kandi ndabakunda. Imana ibahumuje. Kubimenya ko muri aha ni umugisha w'Uwiteka. Imana ishimwe. Imana ishimwe kongera kubona umuvandimwe wanje Pastor Kayijuka. Ikinshasa nabanye na Kayihura cyane, biza bituma iryo zina nguma kuri Kayijuka Kayihura. Kayijuka nanje sinigeze kumutakaza mu bugingo bwanje. Nza kwibuka igihe cyose naharya Rudahunga yaratuye iruhande rw'umuhanda hajya mu Cyobo. Siho hari mu Rwanda tukihagera tihari kera cyane. Niho namuboneye binyuze ku muvandimwe Rudahunga na Adelaide, nibo bamenyanye, nibo bavandimwe kuva kera. Noneho naje mu nshuti nziza mbarokera inshuti nziza. Amen. Imana yacu icyubahiro. Amen. Kandi noneho ikitangaza nanje inza nibaza aho ndi mukuriza numva kuko ari pastor. Noneho nkibuka icyo gihe twaganiraga, yari umunyarwanda mwiza, umunyarwanda w'umutima mwiza, uhumeka amahoro mukuri. Ariko kasinumva kuko ari pastor. Ubwo tuhatuganira kandi arazivuge wenyine ati naringira umwana mu byaga. Ariko bumve ndetse nibuka cyane nuko twabyinanye muri restoration. Ariko bumve igikorwa cyiza kizakibyara igikorwa cyiza. Imana yacu icyubahiro. Uyu munsi aho nabwirije hariya mu rusengero rwa Apotre Mukwiza cyangwa urusengero rw'Imana hariya muri West, naganiriye ngo mu rukundo rw'Imana hari abantu bazabananirwa kubabarira, bakananirwa kuyoberwa uko babikora. Nunanirwa kubabarira nka Meshaki
uzovuga ngo mana babarira Apotre Mukwiza urici wewe babarira unyuze muri jewe nabuze uburyo muba mabara ariko nyuze urukundo rwawe muri jewe noneho umubabare noneho mpera imbaraga zo kuja kumubwira nonoga Imana iratuza ko kanwa kawe ugenda nta rukundo mfite nta mbaraga nafite zo kubikubwira ariko nemereye Imana ko inyuze urukundo rwayo muri jewe iyo muhoberanye ibyo bisika biramutera birariduka hakaba rwa rukundo rw'Imana rwivanze n'urw'amashaka noneho byose bikaba urukundo rw'Imana reka zo Imana yacicubaye haleluya binavuga ngo uzukora ikintu cyiza ugikoresheje kwizera Imana ikabyaramo ikindi cyiza urumva kuzinana na Kayishuka byahise bibyara ubupastori amen tuyikomere mu mashitani uko n'ukuzima zabyaye umwuka wa yana transfer kuko ababwira ati narahumetse ibintu wese binibika inkoreko naho kumva Imana yamaze kubyara Bibiliya isivuga ngo tuzatwanduza hari abanduza nabi hari n'abanduza neza amen uragahora wibwirije mu pastor haleluya reka twongere duheze Imana yacu ese niki cyatumye mbyinana n'umushitsi wacu wo munsi kandi restoration cyari cyaracicuye ntiyafite abantu bake nk'abangaba twazaga twuzura isare nini cyane hajya kuri maison de chaîne dutangira bahiruka tugasambuka tugahagarara hansi iriya abantu bagahagarara ku madirisha bahaye bashaka bareba uhawe ubwiriza cyangwa baririmba kuko nabonye abaririmbyi bayo bari benshi cyane ariko kandi twarahimbazaga mu bimwe Imana yahindurisha u Rwanda twarahimbazaga tukabyinira Uwiteka kubyinira Uwiteka si ugupfa kubikora si imbaraga ariko harimo imbaraga z'Imana amen nishimiye kukubona nishimiye kuba kubutaka wari uvuyeho cyane yaravuye muri Canada cyo umbe nawe yaragiye gutwara ngo nzaze muri Canada urumva nawe cyugiye sinari nzi ko na Canada nashakaga ariko iyo Canada haba hameze ariko uyu munsi turi kumwe muri amen imurenge baca ku mugani ndagasozi kamanitse ngo kashaka sabuka umugani w'Abanyarwanda bose ndagasozi kamanitse inezi zizamurwa n'idinezi amen kandi muze wifuza kugira neza abavandimwe uze wifuza gukora igikorwa cyiza Bibiliya ivuga ngo biba izo mbuto zawe hejuru y'amazi ubibe zirindwi cyangwa zingahe uzazisarura kugira utazagutekereza amen tuzamurira Uwiteka haleluya Imana ifite ijambo ku mugoroba wa none cyangwa se muri aya materaniro kandi Imana ifite icyo ishaka kongera gukora kandi noneho ndabivuga nshimikirije kuko izo yakoze icyo gihe hari nka 94 95 urumva simu hari umwanya ariko Bibiliya ivuga ngo nubwo bizatira ngo bitegereze ngo kuza ko bizaza amen kuba ndi kumwe n'umuvandimwe ndishimye Imana yabaye umugisha ingirira neza impamagara nd'umwana impumurimo wayo kuko Pawulo yabivuze umurimo w'ivuga butumwa kandi uwo watumye mumenya Rudahunga nari maze kumubyarira i Kinshasa niho nabyariye Rudahunga na Adelaide mbabatiza umunsi umwe bombi niho nari mbasanze niho batumye menyana uwo murimo Imana yabaye nd'umwana niwo murimo inzaniye hano muri Canada n'uyu munsi sinzanywe no kugusaba ikintu sinazanywe no kureba Canada kwisi ariko jewe ni isezerano ry'Imana kuko nzayigeramo nabibwiraga mu itorero rya Pastor Apotre Mukwiza hariya twari turi Imana yampaye isezerano muri 76 ubwo nari mfite imyaka 23 irambwira ngo nimparuke mvuga ubutumwa
ngo mujane mu banyamahanga. Icyo gihe abantu b'imurenge bavuga ngo ubutumwa imurenge, ariko irambwira ngo jya mu mahanga kandi ikuraho twari turi muri resho ya Kivu injana mu resho y'Imanyema. Muri Manyema ni resho imwe izwi muri Kongo yose kuko ari resho y'Abayisilamu gusa, ni igihugu cy'Abayisilamu. Nemera kugenda Imana irambwira ngo nubikora nzagukoresha. Nababwiraga ndaho mu rusengero uyu munsi ndaho Imanyema kwari ko guhanga kabisa, kwari gupfa. Kandi kurya Bibiliya ivuga ngo imbuto ntisi byari itaranda gutera itarapfa. Kandi na Yesu yaravuze ngo ni kintu liwa juu ya msalaba, ngo pale nitawaita wengi kuwa watumishi wangu. Kwa aravuga ngo nizamurwa hejuru y'umusaraba, ngo niko nzirehereza benshi. Amahanga uzuyabona iyo umaze gupfa, iyo utarapfa ntuzubona amahanga. Ngeza Imanyema Imana irambwira ngo kuko wemeye ukaza muri uyu mujyi, ukaza muri iki gihugu, ukankorera umurimo muri icyo gihugu, Imana irambwira ngo guhaya amahanga. Kandi ngiwanyu iravuga ngo guhanyu bararise abana bawe n'umugore basabwa. Imana iravuga irirahira, iravuga ngo ntawe uzapfa, ngo kandi mureka kwese ikimenyetso ngo nuko uzabatuza ku mpera y'ibiti. Amen. Umunsi umwe nguzaturana n'aba bana bawe ngo kumpera y'ibihugu, ngo kandi mureka kubwira ibyo bihugu ngo bizaba ari iby'abantu bakomeye, ngo ni ibihugu by'abakomeye, ngo kandi icyo gihe abana bawe bazakomera. Ngo ibyo uzobirebesha amaso yawe wewe n'umugore wawe gusa y'abandi. Amen. Amen. Zangeraho kumva nasa nukukuku nuware kuri ryo riba karira gusa, kandi ataramarira y'agahinda, aramarira yo kunezererwa Imana. Ndugu wavuze ngo kurirukaka mu bihugu na bado turavyiruka. Tawuzi ukorera Imana ushukorwa bwira mugenzi wawe tawuzi ariko muri no myaka dufite confusion yo gukorera Imana, dufite confusion yo gukorera Imana, dufite confusion yo guhamagara, dufite confusion y'icyo tugiye gukora. Muri no minsi y'imperuka ni nkaho hari umwuka wo gukunda kuba abakristo, ariko gukuratana abakristo. Abantu bafite ishusho yo gukunda kuba abakozi b'Imana, ariko gukuratana abakozi b'Imana. Abantu bafite ishusho yo kugira ubuzima busa no kuba abakristo. Bibiliya iravuga ngo muri iyo minsi ngo bazaba bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zabo. Mu kuririmba, mu kwitwara, mu kubaho bazaboneka ariko abakristo, ariko bahakana uwezo wa kuba umukristo, bahakana imbaraga zo kuba umukristo n'ugupfa. Murano neza imbaraga z'umukristo n'ukubira gute? Yesu aravuga ngo abwira umugabo nawe wari ufite imbaraga z'idini ngo amujeho mwishora mwicara iruhande, aramubaza ese ngo mwigisha ngo kore gute? Yesu aramubwira ngo nzavuga ugakabiri. Uwo yari afite PhD ya teology. Umugabo witwa Nikodemo yari afite PhD, ntawe wabaga umufarisayo adafite PhD yo kwiga amategeko y'Imana. Ariko mubwire nijoro yegera Yesu adashaka kuboneka, ngamwicara iruhande aramubaza ese ngo kugira ngo ngo ndabizi, arambwira ngo mwigisha ngo nzi kuko wavuye ku Mana. Asa n'umubwiye neza. Benshi bemeraga Yesu ko yavuye ku Mana mu ibanga, ariko abandi bakabihakana kumugaragara, ariko nabo bari no mu bandi bakabihakana. Yesu ngaramubaza arambwira ngo nzi kuko wavuye ku Mana. Yesu yamusubiza aravuga ngo izo kubira ngo
yavuye ku Mana ushaka kwegera Imana birakwiriye kuzamuka nawe yamataka umuntu wabyawe umuntu ufite PhD muri teology yamubwira ngo none se nzongera asubire mu nda ariko urumva nawe umuntu ufite utekereza gusubira hamwe n'inda yavuye muri izi subizwa sibyo boyijana kugira aho bayirerera nabi gifite umwuka ariko ndiboyisubiza muri kibibaho muri siyansi kandi uwo yarasi byasiya kuko umuyuda waruza by'amategeko yarafatikanije kumenya iby'Imana akamenya ni n'amategeko na siyansi y'isi none se nsubire mu nda ya mama mbyarwe ramubwirirwa ngo kubyarwa kakabiri Yesu ahita amubwira mu byaha bwa kabiri ngo ndaza amenyekana muri bene ubwo buryo kandi ntabishobora gukorwa muri bene aravuga ngo keretse kwizera Imana data mu izina rya Yesu Kristo ushobora kubyarwa ubwa kabiri umuntu ashobora kubyarwa mu mazi no mu mwuka ariko kwizera Yesu Kristo Yesu aramubwira ati uwazaho ubwa kabiri kibiza biboneka kuko umuntu ashobora kubikora ariko bimeze kuko umuyaga gushuhumba tukawumva ariko ntitungu haruzi ufata umuyaga haruzi ukora ku muyaga haruzi ufata ariko umuntu azayumva umuyaga kandi umuntu akabona uburyo wakubita ibiti cyangwa uburyo watwara amazu muherutse kubona ibyo uherutse gukora muri Amerika uzuza ugatwara inzu ubwirwa mu bitakiri ariko ukabona ibyo utwaye ariko umuyaga ubwaho Yesu aravuga ngo nguko wabyawe ubwa kabiri ntibisa bifatwa ariko mumubonera mu myitwarire mumibonera mu mivugire mumibonera mu mikorere haleluya mumubonera mu mivugire ntibisa zambarwa k'ikoti ariko bisa bigaragara mu buryo uvuga biboneka mu abandi bakananirwa kubabarira wowe ukabira gutera hagasohoka igihuha cy'imbabazi abandi bakananirwa gukunda ariko wowe ugakunda abandi bakananirwa kugira ubumwe ariko wowe ukabushakisha ntaba ari wowe nikizigana mu mutima wawe kizanwa no kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza dore Imana yacicuye dore Imana yacicuye haleluya Pastor yavuze ngo muri bake jewe natangirira kubwiriza ku mugore wanje n'abana banje ubuzima bwanje bwose ubwo nguko timwumvise kuko nirutse Imanyema inza kikanga kubita umugore wanje hariya n'umwana wanje aho akabura budangira none umugore akaba umukristo umwana akaba umuririmbyi bagasura kandi akaba umudiyakoni ubundi akaba ibyo n'ukuri ngo Imana ikura Imanyema injana ikinjasa aho twahuriye na Pastor Mukwizi aho yamboneye 89 kubita umugore wanje hari n'abana banje icyo gikinjaza aho hari n'itegeko bitavuga urundi rumwe n'Igifaransa jewe Imana yanyitwariye ndi inyuma y'ika ndagira ikamusha irambira ngo kugiza umuvuga tuko kandi amahanga yose azamenya kuko umuvuga ngo wirukange gusa seruka ikinjaza n'Igiswahili ntakizi mu mujyi wa Kinshasa ndabizi navuga umuzungu wari missionnaire wari utuyoboye akamara ngo nduvuga ikindi kintu nduvuge n'Igiswahili wana kwa kufananisha akamira uravuga iringara cyangwa se Igifaransa kavangira ingara n'aba n'Igifaransa n'abari yondobire nawe ntumbire navugaga abantu kandi tangirira hanze abakinwa n'abantu basa nabo muri Atene n'abantu basa gashushwa ni nkuru cyane muri Afrika yose nta wundi mujyi usa neza ku bantu ushobora kubona vuba vuba nk'abakino n'abantu bagira mvuga amaranga nani basi kwikaka none ngo navugira hanze aho ngaho bagahamagara n'abandi ngo muze ariko Kinshasa kozwe n'isoni we ariko umuntu asigaye mu Rwanda imbundi bari bazi ko bari bafite kabisa Kinshasa cy'izo umunyamurenge kuko byari bikiri konfisi ikomeye ubu ndasigaye mu Rwanda kaza kuvugira ahangaha
ubutumwa jana ngo no kuvuga mu Kinyarwanda ndavuga mu Giswahili ndavuga mu Lingala ndavuga mu Gifaransa ngo muze mumvire ayo makuru Dui Imana yacu icyubahiro muze mumva ayo makuru Dui Imana yacu icyubahiro cyane kandi tuyikomere mu mashi menshi cyane. Oh haleluya. Uko Kristo baje aho ngaho bagaragara aho hanze havamo bamwe umwana atatu ngiye kugira kandi yamatangira kuvuga ubutumwa njewe ngiyicaye yo kama nicara akavuga ubutumwa naje ngiyicara ubundi agahaguruka akaririmba indirimbo ziri pasiteri Mukwiza arabizi icyo gihe byari bisese kuririmba cyane Kinshasa kuruta ibindi bintu n'umwana uri mu nda na baraswe undi agafata indirimbo akaririmba naje n'umugore wanje gusa tukicara aho ngaho uko kwicara natwe baratwanduza ngo buce ndyamye namabona kumunda zafunga Bibiliya yaje y'ikinyarwanda cyangwa y'igiswahili n'abifi arayifunga kandi mbona kasa n'ushizeho call ngire ngo ndafungura gutyo kabona birananiye birafunze namabona Bibiliya ifungutse imbere yaje arambira ngo tori iyo Bibiliya ngo ni kuyifungura sanga biringa ngo buce nigishinga ni nukuri nigishinga Kinshasa arabizi no muhanda fugiringa Kinshasa n'abarifukiyemo nta muntu wako wagenzuragira ingara ryanje n'umugore wacu ko tuvugiringa turigisha naho bagahumba batusanze igihugu cyose kiramanuka n'ubu mu matorero ya Pentecote akomeye Kinshasa itorero risize Kinshasa rirakomeye rirabutse rikwiriye igihugu Dui Imana yacu rero tibiteye isoni kubabwira n'ubwo yaba babiri bwira mugenzi wawe urahakishe kukubona urahakishe gusa urahakishe inshuti yacu. Oh haleluya. Murumva twazinanye n'umukozi w'Imana dore musanze afite ubwoko bw'Imana birahagije kubwira umuntu umwe. Pawulo nawe arabyandika aravuga ngo usuzana abubwiriza barimo muzubwiriza abantu bake ngo ariko beza ngo bakwiriye kubwiriza abantu bake beza bakwiriye kubwiriza abandi bake. Imana yakubonye kukwiriye inshuti wicaye imbere y'itorero ry'Imana pasiteri ukomeye usenga ko ndamukurikirana ukundi asenga ko ndamukurikirana ukundi avuga wagira ngo yabivukiyemo. Imana ishimwe cyane. Imana yo mu ijuru kungeza hano iwanyu muri Canada nabivuze kutuma rugishize n'ubuko ndabivuga iyo mpoze kuri ubu butaka kumva muriho numva gusa nakwigaragura. Navuze hariya ndi muri Algeria kwa Apotre Domitille ndavuga ngo mbibutse ijambo jewe n'abamusirikare ko n'abanya n'abasirikare bakunda gukoresha akantu kitwa muviringito. Muviringito ababanye nabo barabizi ababanye abagize abana babico muri icyo gihugu muviringito n'akantu baza bakoresha iyo bakura umwana mu butesi bwa nyina yagiye mu gisirikare basaba muviringita. Kandi iyo bamuviringita bashobora kumwita ngo ni ingurube, iyo bamuviringita bashobora kubwita ikinyamaswa bashatse bakamuviringita bamukura bakamubwira tubaye umugabo. Ubundi ukiri umunyarwanda, ubundi ukiri umukongomani, ubundi ukirinde ubu baye umusirikare. Muviringito ni akantu bakoresha kusafisha koza ubuzima bwa mbere wasohoka ugasohoka umusirikare. Iyo bakubwiye iyo bavuze umusirikare ngo funga so wamufunga yabeshe shira nyoko muri prison wamushanayo uri umusirikare ugendera kuri oda y'waku bakakutreninga bakakubwira umusirikare bakagukuramo ibindi. Nanjiyogeze kuri aya magambo mbabwira ndi muri Canada inza numva kandi nasubira kifiringita kemera Imana igasubira ikamfiringita kandi ikamfiringita kandi itanangira ukundi ariko jewe nitungo uwo mufiringito nibwira ngo Mana urakoze. Yo ushukora Mana we ushukora
ukagira ngo ntacyo gice ariko ndashaka kukubwira ngo uricukurishe tuyicubahira iyo Mana. Haleluya. Iki gihe turimo si igihe cyo kugendera muri confusion. Mviki Imana yandumye. Imana hari igihe Israeli ngo yagendeye muri confusion, bareka Imana, batandukana n'ubushake bw'Imana, ariko ntibaretse idini. Unumve neza muri bake ariko mube beza, munumve neza, mushireho umutima wanyu n'ubushitsi wanyu, kandi ejo nzatambuka. Kandi Imana yatumye kukubwiriza kweri uhereye ku bapasitori banyu. Imana yatumye kukubwiriza. Abisirayeli ntibaretse idini, ntibaretse kuvuga Imana, ntibaretse gutanga ibitabo, ntibaretse kuja mu misozi gupfuka no kuzanika n'ihene n'intama ngo bature Imana, ariko ngo bakayitura umutima wabo utayiriho, bakayitura barayivanyeho umutima. Ikigoye si ugutera, ikigoye si ugutanga amaturo, ikigoye si ukuririmba, si no kuba pasiteri. Ikintu kigoye kandi ukwiye gushakisha ku manywa na nijoro ni ukumenya icyo Imana ishaka. Haleluya. Haleluya. Mwibuke Yesu mugashamba kabitsimana warasenga aravuga ngo yaba tabishobotse iki gikombe kidengane ngo arakaravuga ngo ndiwe uko ushaka data ariko bibe kuko wewe wishaka. Mukristo wa Glory Church, shuti yanje mukristo utari na Glory cyangwa abagorori n'abagorori turenze Glory. Isi tirika tutandukanye, isi natirika duhindura ikigirwamana, isi nasi umugore. Pasiteri Kayijuka amaze kutwereka abana bahaye bakora bari muri processes ya fiançailles. Iyo bagaze Imana bakambikana impeta, Bibiliya ivuga ngo muzatandukanywa ariko kino gihe wa mwuka w'ubujiji uhari bari mu kwitandukana uwo munsi umwakarongo n'uwanuraka kandi bagakomeza bagahimbaza. Bibiliya ivuga ngo mushakanira umwana muri Kristo Yesu, muri Abakristo mukubaka urugo muri Kristo, nta kindi kizabatandukanya niki. Ariko ubu ngubu 80-90% muri Amerika n'abatandukanye kandi bayoboye amatorero bahimbaza kandi bigatinda. None barenze n'undi mwuka ko bararenga umwuka wo gutandukana n'abagore babo. Bamwe bari mu kwicara imbere y'abagore babo kanje Meshake cyangwa pasiteri Mukwiza z'imyaka akicara imbere y'umugore akambwira ngo mbabarire ngo nari narabuhishe ngo kuko nabayeho jewe n'umugore ariko ngo ndabigurisha madame wewe n'abana banje mumbabarire ibyo nakoze n'abara amakosa kubabyara kubana nawe ubu mbaye umugore. Ibyo biri muri official. Isi ibyo murabyumva? Ibyo murabyumva neza? Uko gabo murabyumva kurwenya abakuru bavuze gutya ngo nikubise mukeba uzagire gute? Uzayirenza urugo nutayirenza urugo kavuga izasubire kubite mukeba ni wewe. Iyo kodi ya mukeba yo y'abagabo bahaye bihana ku bagore babo ni mudafata umwanya ngo mumenye icyo Imana yazi ejo ni twewe. Murabyumva neza? Murabyumva neza? Ejo ni wowe kandi n'abatari wowe n'umwana wawe. Ejo mfite umukristo afite akana k'imyaka 3-5 arabwira ati ntukakita agakobwa kariya atako kambara nk'abahungu kakavuga ngo nta umwana w'imyaka 3 uwo mwana uwo mwuka utagiye kumufata kandi ni umunyarwanda si umunsi umwe muri Rusengero
akakana kwitwara kuko ndiwe nakiyegereje kagahungu ngahobera kagahungusha aragatereka nagakobwa ariko nigashaka kukita gakobwa ari muri Amerika none se bigeze umwuka w'imitsindo umwuka wa confusion bavandimwe ikibazo sukuba Glory Church ikibazo sukuba Wales ikibazo sukuba itorero nyobora hariya gitwa Ikuru Nziza Evangelical Church nongere kandi gusigira irindi jambo uzibuka kuko twabzinanye usubire uze n'ishiryo jambo rigutwa nukumenya ikibana shaka nukumenya ikibana shaka nikibana ishaka muri Ottawa nikibana ishaka muri Canada twageze hariya mu Rwanda nyuma ya 90 nakane na Deo nguyaraha umuntu wese yumva kuko yogira inzu urusengero ngiyi restoration aha ubundi akaba yavuye muri restoration akarigira ngo ni Calvary ubundi nguyu yavuye muri Calvary yarigize nguyu ubundi yavuye aho ngaho yarigizemo Kigali ubundi yavuye aho yarigize ikindi umuntu wese yumva ko yoba inyota ni pastor inyota ni kuba umushumba inyota ni kuba nkamukwiza inyota ni kuba nkameshaki inyota ni kuba nkadewe ariko icyo si cyo kibazo cyo kuba nkameshaki tibinagoye kuba gutyo ariko ikibazo ni ukumenya icyo Imana iguhamagariye gukora icyo Imana ishaka uhamagariwe gukora iki Imana yakicyubahiro yo Mana we ukobwa wanjye sijwi bwiza subwiza subura sinubushobozi ariko kubagaze iyo mpagaze hariya niki Imana ibishaka amen Imana yakicyubahiro menya niki Imana ishaka niki Imana ushaka kukoresha Israeli ngwigira noneho mahema igira ahantu ho gusengera ibihumbi ariko Imana ibwira umugaragu wayo Eliya iramubwira ati Israeli irayose nibamva imbere n'ibitambo batamba nibamva imbere n'indirimbo baririmba nibamva imbere n'ibyo bakora biriya ndetse genda ubwire n'Ahabu umwami muri Israeli yaserukiraga igihugu agaserukira n'Imana umwami yari kapasiteri umwami yari umwami w'igihugu yakora ibyo bintu bibiri genda ubwire umwami yuko kuva none kizisho imvura ntizagwa ariko bakomeza gutamba bakomeza ibindi bakomeza n'ibindi ariko Imana ibirariya bikinge birandambiye izo ndirimbo birandambiye ayo madini birandambiye abo bahanura kandi ngo aha baragenda ashaka abahanuzi 850 ababayari 840 abashera 400 ngo barahanura bakwira igihugu kandi batamba ibitambo iyo bisomye muri icyo gitabo bageze naho bazaga batamba ibitambo by'abana kugira ngo banezeze Imana ariko Imana yari ati ndarambiwe ndanukiwe ndabisaze abantu baravadiwe barataye bari kure yaje ariko ndagutuma genda ngo akigisha kugira ngo habe ikintu kigaragaza kikishira abantu Imana cyo yari yafusha yari yagize sinzi uko nababwira urabyumva gufuha Imana aravuga ati aho bigeze sinarekeraho nikaho yobakubise muri bukako yigeze gutwika Isodoma na Gomora ariko yari yarirahiye ngo sizasubira gutwika Sodoma na Gomora none iravuga ngo reka gira ko kintu ijuru bararikinga imyaka 3 muri kwa kurikinga abantu babona kuboko kw'Imana ngo gucimana Eliya ati aho bigeze ndagira Imana ireba imitima Eliya Imana niyo yamutumye gukinga Imana niyo yamutumye kandi kuja kureba nuko yabonye abantu bageze
ko barakandagira ahantu h'imperuka sinzi n'abantu babwira bati bageza hari ndimuke bavuga ati genda basangaho abantu bamaze kurambirwa n'ibirimo yewe aha hanze abantu bazaba baradutegereje baradutegereje abakozi b'Imana ukurikira hari ndimuka kweli baradutegereje Imana irambwira ngiruka ahagarara imbere ya Farawo aramubwira ngo Farawo ngamubone ati ni wowe Eliya mbonye wateje Isirayeli akaga. Eliya nawe arambwira ati ni ukuri si jewe wigeze guteza Isirayeli akaga katejwe nawe n'umugore wawe Yezebeli. Wewe washatse umugore w'umunyamahanga utari mu masezerano y'Imana. Wewe wimitse ibigirwamana ibihumbi ku misozi y'Isirayeli niwe wateje akaga. Discussion y'abandende ariko Eliya atamubwira ngo tumira ab'Isirayeli. Imana yari yabonye ko bageze hari ibimuka bageze kwa mwisho kwa nukta ya mwisho. Imana irabwira ngo tumira ab'Isirayeli bagire bazi ngo bose barazi ngo biravuga bose baraza bahurira ku musozi Karumeli. Siku ijambo ry'Imana rivuga ngo bagere ku musozi Karumeli. Imana ivuga mu kanwa ka Eliya nimuzane ibimasa bibiri mubishire hariya. Ingabo z'Abari na Asheri bateje igihugu kuvangirwa, bateje igihugu konfisi, bateje igihugu akaga, bateje amapfa mu gihugu bakoreshejwe nawe Ahabu n'umugore wawe. Uyu munsi nibahabwe yabo nka nanje Eliya ndahabwe yaje. Uyu munsi Imana igarura imitima Bana we Imana igarura imitima we Imana igarura imitima. Twatumwe kugarura imitima we. Titwaje kurema amadini, twaje kugarura imitima. Amerika imitima yavuye ku Mana, Canada imitima yavuye ku Mana. Abantu bari kuva no mu Rwanda n'abakristo bagera bakava ku Mana. Abantu bakava Afrika yahe muri Kongo basenga bagera bakava ku Mana. Mission yacu si yitine ariko niyo kugarura imitima. Haleluya. Bwira mugenzi wawe gushuka kwiteka ujuba kuwiteka. Yo haleluya. Garuka Eliya Imana igarura abantu ikabagarura kuri ngo bashira hariya. Sinjya muri story nayivuze kandi n'indende murayize ngo abahanuzi b'Bayali barishima barirukanka babikora babinezerewe bari bazadde bikoze turatigirana kariya gasaza birabeza igihugu cyose ni cyacu nitwe tugifite. Obama yaje kwitoza hariya azabanza akabanga itegeko ry'abageyi muri sohori vuba muzamubyumva ngo nemeye ko abagabo bagira gute ibitsina byombi bishakana, abagore bashakana abagabo bake, ariko yamara gutorwa agazura gahindura ngo ariko mu birebe neza tuzige kuko n'izi abashigikiye abageyi ngo n'urwango ni benshi muri Amerika. Urumva ahantu ni urumva ahantu turi nishikandye inda nishire hariya ndarame ku gitanda za matera zabo basikuzigira nini uzubina ngo haryamye ku musozi uri kuri matera ya twatundi twacu twanyagatsi tungana mutya kandi kibakira ari na kimwe indi byimbi kandi numara urwane nayo kandi muri Afrika twakunda giki indi so twarwanira kadeo twafenza kabo hano indani cyaha uyimanike kuri matera ise gusura kandi urwane wewe urarwana n'inda yawe kandi aho hirya hari umwuka w'ubugeyi. Kurarwana n'inda yawe kwe urayigaburira umara urwane nayo hirya yawe hari ubugeyi nawe utaza kuba we umwana wawe.
muzabana banyu mwamurera mubarere neza kandi muri mukuba freedom ikwiriye sana umwana hano sinzi naba no muri Canada umwana ntamwe ngo tazakorwaho tazakorwaho ureke kumwigisha ureke kumufata ureke bazasi asiyefunzwa na mama dunia ufanye nini kumufundisha muratumva Igiswahili gutigishijwe na nyina na se isi zagira gute wowe ureke kumuhe freedom ariko abo bakeyi babana bari aho hanze tibamuha freedom abo bamuri umugi bari hanze tibamuha iyo freedom abo bamwe biyoza bari aho hanze tibamuha freedom baramufata bamutraining ejo nusha kwikorera usanga umwana yaragucitse kandi niho nyine utabasha kumukubita nigeze kumva Cref Dore n'abari Cref ngo yakubise umwana police irazira n'umunyamerika ukomeye cyane ufite urusengero mu nsengero kazitanu muri Amerika zikomeye iyo uwo mugabo irakomeye hariya muri Atlanta ariko ejo bundi yagiye muri prison ikwitegeko polisi yifata umuntu ndizire uko izina ryiwe igihagararo nabuzi kwigisha nabutabizi iyo polisi ije ngo kuri aka kantu nawe Obama yakuvanamo kuri wewe kurapanga n'inda yawe nije mwirirwa mu Rwanda wana n'umwuka w'imisiyi yipemuka ko muranumva bakristo uranumva mamusubiye mu Rwanda apana kuja kuryama musinzire mu Rwanda nk'abana baje bari muri Amerika wana n'umwuka wo gusengera abana bawe kandi muzumenya Bibiliya ngo ntiturageraho Satani gitabasha kugira gute kugeza imyambi none ko banguriya ni mukuru ngo yarashatse Satani teka dosa zarwanya umuntu Bibiliya ivuga ngo utandukana na Satani iyo wapfuye ariko ubundi buzima bwose ubana na Satani naho abari muri Afrika nabo hariya tutuguba tutwareje bw'abana bari muri naje nigeze kugatwara hejuru nyine umwana ari uramuze muri asigatu namuka undi n'ubundi umwana wenda yabamugaye yewe mwana kudashaka umwana kumbe yabaye wa mukobwa wa kutarongo kumbe uwo ni umwuka utari uwo guseka ni umwuka wo kubabara uranumva neza turi mu minsi ifite confusion amadini azaba ari menshi kubyina kuzaba gukomeye kongereka ko amatorero kuzabaho ariko mbabwije ukuri kw'Imana 80% bizaba biri muri confusion icyo Imana ishaka ni iki nuko tugaruka imiti mu rukundo mu bumwe tube bamwe byakagira iki gutandukanya na pastor mugenzi wawe byakagira iki gutandukanya na Deuge mu Rwanda byakagira iki gutandukanya nawe wa Mukristo niduhura tugwane munda dusengere hamwe dufite intambara Paulo aravuga ngo tugenda nk'abisi ariko ntitugwana nk'abisi ngo tuba hagati dusa nabo ariko tudahuye nabo ngo kuko intambara yacu ngatarayisi ngaho intambara yacu niyo mwuka ngo tugwana n'imbaraga z'abadayimoni tugwana n'abatware n'abategetsi b'isi yo tuyimana cyiciro haleluya no imurenge basaga banyigisha ayo magambo dukuri ndibaza ariko se iyo myuka y'abadayimoni turwana hano niho nasikwenye Imana iziduha kugenda kugira ngo tumenye ibintu ariko zikurwana n'umugabo n'ukuri Deo umugabo nkawe umugabo kandi akicara imbere y'umugore wiwe akihana abanyamerika bagira isoni ngo mbabarira umugore wanje narayobye kugira umugore kabataka ngo niyi myaka duturanye mbanda umugabo kuri wewe ariko ndi umugabo w'abandi ndi umugore w'abandi ndi umugore w'abandi umuntu akicara kuri televiziyo kandi akuvuga ngo yabivugiye muri kuri televiziyo muratumva mama ombeyeni watoto wenu ombeyeni waume zenu ombeyeni wake zenu umwuka wo kurwana n'uburezi bwenu umwuka wo
kurwana n'ubugeyi, umwuka wo kurwana n'urumogi, umwuka wo kurwana n'ubukristo buri modele. Ibyo ngibyo by'iwanyu by'umurenge buriya mwazaga musenga niko muzamusenga musenga nta ukuriye mwazaga musenga igitarama dewe niko ushaka no gusenga n'ahangaha ngo reka byambi twabisize mu Rwanda urasiga u Rwanda ariko satani y'umusiga uranumva neza Rwanda umwuka urwanya u Rwanda satani nahanira gushaka ariko reka mubwire izirwanya abantu bikurikiranye n'imico yabo. Muranumva jenoside y'abanyarwanda buriya banayikoresheje bariya bantu bakoresheje ubukene barya miliyoni kugira gipfe nuko babwiye bahandi babakene ngo nurara wishedeho ya modoka yiburira muzika bizo ngibyo muri bariya Rwanda rugufi ntibari bazi politike. Murambwira ngo uko nukuri kw'Imana ntibari bazi politike ariko umuntu bakamubwira gusa ngo iriya modoka yawe wewe numwica urayitwara, iriya sambu ya kanaka numwica urayitwara, iriya kaya kanaka numwica bakoresheje umwuka w'ubukene. Murandumvise neza politike yo yari ifite imigambi yayo ariko ikoresha abantu kwica abandi ikoresheje umwuka w'ubukene. Rero uwo mwuka w'ubukene si bizakoresha muri Amerika, si bizakoresha hano muri Canada, bizakoresha ubundi umwuka wa tekinoloji. Umugabo n'ukuri ejo bundi hari umupasiteri wandikaje nambwira ngo yahuye n'abakumbese jewe n'umugende n'amana ubwo nyine avuye mu nama n'abakobwa babiri bamubwiye ngo kuko niwo muri Maryland bari basinye muri Maryland bigize umwaka ubasinye basinye ejo bundi basinye itegeko ryasohotse barasinyira yuko bagomba bibitsina byombi gushakana. Byagize ibyumweru bibiri abakobwa babiri baza ahantu tuye ku rusengero rw'abaprotestant babwira pasiteri twahora baturi iyo ngiyo hirya none itegeko ryasinye turashaka gushingirwa umugara turabasaba kuza guha umushinga wa yacu. Abakobwa babiri abana abantu bakuru abakobwa babiri turashaka gushingirwa ku mugaragaro. Leta yamaze kudumugisha nawe uduheze kandi nawe ugashaka ko bibera mu rusengero twebwe turi capable de gukodesha sale aho tubikorera ariko turashaka amaboko y'umupasitori. Uwo mupasitori arazabibaza namuvugiriza hindura ngo muvugirize hindura ariko nawe uracana umunyafurika nyine ngo mentalite yawe nyine imyitwarire y'umunyafurika uri kurara ibyo ngibyo ngo reka dushaka uburyo tubiganira na bodi mutwumvukoza bamodembane uburyo byaba byamodere uburyo byasukura uburyo byashamaneza. None se ko leta yabihaye umugisha isigaye ni reka mbabwire dufite umwuka wa confusion. Iki gihe ni igihe cy'abakozi b'Imana tugomba kumenya icyo Imana itwoherereje muri Canada. Ni igihe cy'itorero ry'Imana tugomba kumenya kuko arande yacu hano hirya yacu Yezebeli, umwuka wa Yezebeli. Muranumva neza umwuka wa Yezebeli. Abantu benshi bazakunda kuvuga ngo umwuka wa Yezebeli ni ubusambanyi. No gusambana kuri mu ariko siyo intego ya Yezebeli si ubusambanyi. Intego ya Yezebeli ni kugira confusion, ukora ibintu bisa n'iby'Imana. Murandumva ukora ibintu bigiye kumera yimuye abahanuzi b'Imana shiraho abahanuzi ba Bayali na Yashe kandi bakora bya bindi abahanuzi b'Imana bagira gute. None yaravuga ati kubiya kuvinga neza kugira ngo kwereke kuko ibyo ukorera Isirayeli atari byo tujariya tutanga ibitabo ngo ba Bayali barasenga ngo bageza aho bitemagura bageza aho amaraso bameneka. Eliya akabagira ati nimuvuge ku nduru yasinziriye, nimuvuge ku nduru none iri okipe, nimuvuge ku nduru cyane none yagiye ahandi. Ngo barabikora byose ngo kugeza ku isaha Imana isivugira. Eliya aravuga ati mwakoze mwahereye mu gitondo ariko
isaha y'Imana niyaje inzi isaha y'Imana vuga ngo amen. Imana yakugise umupastori ku isaha yawe. Imana yazanye apotre mu kwiza ku isaha yawe. Imana yakuzanye mugenzi wanje ku isaha yawe muri kino gihugu kuko yabonye igihe cyawe cyo gukora muri iki gihugu kigeze. Isaha y'Imana igeze. Eliya Chakaronga aravuga ati murenga imuhagarara. Yari yabashungereje ngo bitemaguye bahemye bagize gute basimbutse bararyama barapfa. Unanisikia vizuri? Tasote yose batakoresheje. Eliya aravuga ngo muhagarara. Eliya isaha y'Imana igeze ngo atemagura igitamba ariko yakoze ibintu kabiri yafata. Arababwira ngo nimunyegere. Abwira ubwoko bw'Imana ngo nimunyegere, baramwegera abagabo n'abagore. Icyabuze muri Isirayeli mwagizwe muri mwaratatanye ariko nimusubire mugire gute mwegere Imana. Begere umuhanuzi ugaragara Eliya ngo amararabwira ati nimuzane amabuye 12 twubake igicaniro dushingiye ku miryango 12 y'Isirayeli ubwoko bw'Imana. Ngarangije kubaka ngo atemagura yamfize. Arangije kuyitemagura ngo areba mu ijuru asenga bikurikiranye n'uko Imana aravuga ngo Mana ya Ibrahimu, Mana ya Isaka, Mana ya Israeli cyangwa Mana ya Yakobo. Israeli ni we Yakobo. Uyu munsi bimenyekanye ko turi Imana kandi Imana y'ubwoko ngo kandi Imana ikorera kugira ngo imitima ya bose ngiyigarukeho. Ibyo wirukanka si ibihure n'ukubura mu mitima igiragose. Ibyo ushingira ngo yarese hariya dushinga amatorero. Hari aho Pawulo yavuze ngo icyampa abantu bose bakagira itorero cyangwa se Yesu sinzi umwe muri abo Yesu cyangwa Pawulo bamubwiye ngo hari abandi na Yesu cyangwa na Yesu na Yohana. Abo bantu bari batatu kuri Yohana umubatiza kuri Yesu kuri Pawulo akavuga no ati cyangwa ngo bose hano naba tugize amatorero 1000 naba dusengera handi 1000 naba turirimbira handi 1000 ariko dufite intego ngo tugabana utwoduci. Yewe fataha Nehemiya ngagiye kubaka igihugu yaravuze abacanashinga akavuga ngo de wewe ni cyawe equipe iragarara ngo we mukwiza ni yawe equipe iragarara we Meshake ni yawe equipe iragarara we Kayishuka ni yawe equipe iragarara ariko twese kubaka turi mu mwuka. Gira mgenzi wa mujinda baka turi mu mwuka umwe wo kugarura abantu wege kuma vuga ngo amen ariko umwuka wo kugarura abantu kuma amen kandi nukora yo Yesu we mwami waciwe umwuka. Hari amagambo atangaje Eliya ndarangije kumanura igitambo ngo kigurumiye imbere yawe kinateketeye mbere yawe ngo abantu bose bikubitira hasi rimwe bose naha nazangabo z'abayari kupenda na kutoku ngo bose bikubita hasi baravuga ngo Imana ya Eliya niyo Mana. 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 Tacho bimaze kuzigendukira kugenda umugorori cyacu. Hari abazabakubitisha abandi amazina. Agatuka kagatwariri agatuza kaba yakarenga. Jewe ngo nduwa. Urira tubusa. Ufite umwambaro utamukwiye. Biteye n'isoni. Arikiratima. Iratima. Aho nsengera aho naho nashizwe kugira ngo ngarure imiti. Vuga ngo amen. Aho nahagaze aho nukugira ngo imitima igaruke. Nukugira ngo imitima igaruke. Ariko nabi imitima itagarutse hafi. Jewe nzaniye gura amatorero kabiri. Zimbabwe ko natayitorera Kinshasa. Pastor Mukwiza ni muhamya.
naritaye n'iryo shinga basezerano nabwira ngo je ngiye mu Rwanda ba missionnaire bako twakoranaga nabo barambira ngo twatugendana nawe tukanakurihira na visa n'indege ariko no yingi tuyiriho kuko ugiye mu Rwanda tutagutuma nanje nabwira ngo Imana yo yambwiye ngo ngende mu Rwanda kandi ndandihira indege ndihira indege nyine iva mu Rwanda imbere ya pastor Mukwiza n'umuhanga arabizi mva muri Amerika ndagenda mvuye Kinshasa Ushike mu Rwanda ni pardon restoration church umunsi nayivuyemo nayisezeye pastor Mukwiza niwe wabaye pastor muri restoration sinzi n'abana abanyarwanda baraho icuge yababwiye ngo yaje kunshaka akambura urabizi ndirukanka Imana iranirukankana nginirukankana noneho injuru hagati mu basirikare gusaba Kagame uko nukuri kw'Imana kandi sinje wabishatse yabikubita hagati mu bagenerale n'abakoloneli ubu ni bo pasiteri bayoboye ibyo torero mu Rwanda ko nukuri kw'Imana ndabasengera umunsi nabasengeye Kagame yohereje umugenerale genda urebe izo nyenzi noneho zabaye abapasiteri arahaguruka aravuga ati noneho aka kazi kinjiyemo n'inyenzi ibintu ni murabizi uko nukuri kw'Imana imirukanza mu bagenerale nta mugenerale ticaje ntaganiriwe nawe nta mugenerale ntasengeye na Kagame naganirire yaho yicaye ntabisa Imana irirukanza igihe kigeze ati rusohoka none imbere yayo naba bishoboka cyangwa bidashoboka wanabireka nabo habona bitagenda ari kuvugira Imana iki ni igihe cyo kugarura imitima kuri Yesu vuga ngo amen kandi ndarangije ijambo mufite muri Canada kugarura imitima kuri Yesu ukuraho umwuka wa confusion mugarura imitima kuri Yesu abanyarwanda bagaruke kuri Yesu abarundi bagaruke kuri Yesu abakongomani bagaruke kuri Yesu abanyafrika bacu bazimiye muri iki gihugu bagaruke kuri Yesu iki gihugu cy'abazungu cyapfuye tukigarure kuri Yesu amen Imana yacicubaye igihugu Imana yakuzanyemo tukigarure kuri Yesu Imana yatubiza ba missionnaire muhaguruke dusenge Pastor Mukwiza abawezi umwanya gusenga nawe senga kwigisha reka sabe pastor Deo kubanza kumunyarwanda uraha kuduserukiye k'itorero ry'u Rwanda turaha nk'abanyarwanda bari muri misiyo turaha nk'abanyafrika bari muri misiyo tudeka pastor Deo asenga abanza narangiza wowe urasenga uvuga udushigikira uhagarara inyuma yacu Pastor Mukwiza nawe usenge k'itorero rya Montreal mwe ngo turaha itorero ryawe Uwiteka Mana ishobora byose twumvise ijambo ry'ubuhanuzi ijambo uriho uhanurira amahanga ijambo uriho uduha nk'intumwa zigomba guhagarara mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye